Bimeze ra? Birasanzwe. Hano tambukira, sinzi. Ariko se nkawe, reka nkubaze, hari ibintu yewe ntajya numva. Ni gute imvura irwanye nkirara? Oya chéri, narinjye nawe ko njye nyagirwa. Nanjye. Oya, reka mbanze mpindure imyenda, nzatoza imvura yawe, chéri. Oya. Ndaje ngo shyushye ariko. Oya, ndaje nshyushye gutari. Ndaje ngo shyushye. Wari uryamye? Iyi, nari ndyamye, sinzi ukuntu bitotsi byanze ndi N'igihe nakomangiye imvura inyagiriye hanze. Reka. Oya chéri, wambabaje, mwivumbuye. Oya, mvamva ariko. Ako se. Ariko nyubaha, si njye mugabo se hano muri uru rugo? Mwese ndabiyobewe. None se icara mubwire Ariko icyo uzi ukuntu ngushakira ariko. Uzi ko umva nkubwire. Reka nkwicaretse mugore. Oya, umva nkubwire, uzi ukuntu ncitse akazi mvuga ngo nze. Ariko icara hano. Ndanze, ndanze. Ubakeneye uba nkumbuye. Oya, ariko. Ariko se urimo dukine se? Basi tujyane mu cyumba. Uzi ko utangiye Wagiye uzi ko wibaba. utangiye kuba mwinshi. Uzi ko uraguterura wabaye mwinshi we. Uzi ko nguteruye nkasura, ntabwo ubyumvise. Cyane niyo naza narakaye mbese turanzita. None se urugendo rwagenze rute se? Nta kibazo, ariko nyagiriwe hanze. Nuko buriya nsanze uri mu bitotsi, ko ndabona ubyutse. Ariko nizere ko yazanye ayo nagutumye. Byabura se? None se oya. Ndi kumva Oya, ntazi rega uko hari bimeze. ikintu ariko nawe icara hano mubwire ariko. Wari uzi n'ikintu? Amafaranga yose uko nayagutumye wayazanye atagusakurije? Niyo mpamvu. Nyine baza, ariko si iyo. Ese uri kunangira mu nzu yanjye bitewe hano hari aho mpeje. Izo ntamboko zawe Ah, chéri, zidashira. ah. Ariko se nawe baza umbwire amafaranga. Uriyenza, uriyenza. Amafaranga ni ikibazo cyangwa wari ukumbuye njye? Eh? Eh. Byose nari mbikumbuye. Sawa rero, banza iki? Ari njye nayo. Oya. Urabanza iki? Eh? Ari njye nayo, urabanza iki? Nakubanjije kuko nagusuhuje. Ngiye mu Igikurikiyeho rero ni amafaranga. Nakubwira ku cyumba. Mu cyumba ngenda harambiwe, ngiye mu cyumba hanini sisemi rwose pe. Eh? Hameze neza, nagiye ntunganyije icyumba. Hari ukuntu ugiye nanirariye hasi buriya rero, si nuko utanabizi. Eh? Ni gute umugore muzima ugenda udasashe wowe ugeze usasa uburiri? Ayi, niyo ni impamvu, basi reka ndebe. Eh? Oya, yewe haranuka ariko man. Mana we. Ibise ni ibiki koko mu nzu yanjye? Ibise bibaho? Ntabwo bishoboka, ntabwo byemera. Chéri, ibi ni ibiki mbonye mu cyumba? Ibi ni ibiki? Ariko se yewe, yakumiro ni imbaraga se. Nk'ibyo bintu biba ubivanye Mu cyumba cyanjye. Ngo? Mu cyumba cyanjye. Niwo bishyize. Oya. Hamagara icyo gikozi Ni rero. ukuri. Hamagara icyo. Ntabwo byemera kuko ahantu bivuye, kuko nabibonye. We, ceceka, ceceka. Mbabarira. Ibi bintu ntabwo mbibonye, ntabwo bireba. Ntuze kundoga. Uze kundoga. Ndakuroga nkugize ndi kuki umuntu akubaza ibintu byinjiye mu cyumba kandi bifatika ntushake kubisubiza? Jewe ni Ntabwo byemera, bisanze mu cyumba n'uburiri uko nari Njye niviriye mu cyumba nona, uburiri burandambiye, gusinzira biranze, ndagutekereje mbura ibitotsi, nza nicara hano ibi bihanya. Ariko sha, kandi ibyawe maze iminsi mbinoganoga. Ibeshe. Maze iminsi mbinoganoga. Ibeshe. Ubwo burozi usigaye uzana hano. Zisa ni igiki? N'ubushize nasanze ibaba n'igufwa. Ibi bintu ngiye kubyigaho. Ngiye kubyigaho. None se wambwira uti? Umva rero, umunuko wawe, ibyo se ni ibiki? Ni ibikira? Kofi! Ayo marozi mujya. Kofi we, Kofi, va hano, va hano! Ntazi. Ese ubundi wowe umuntu uhamagara wari ugiye mu biki mu gikari? Uru rugo. Nanjye gukamura ya myenda. Wowe ukamura ya myenda se kuva mu gitondo igihe nagendeye? Niko sha. Ubundi yamwaraka. Uru rugo ni urw'abapfakazi, ni urw'indushyi, ni urw'abakene, ni urw'abahanya, ni urw'abaki. Nyine nakoze. Ibi ni ibiki wazanye hano? Ibyo bintu njyewe. Igiza hirya. Ariko ubundi Mubisigane mwe babiri. Ntabwo byashoboka, ntibyanavamo. Ariko burya ntabwo byagarukira aho. Ntabwo nabyemera. Wowe ushaka ukantu Agasuzuguro ko mu buriri bwanjye. Abantu. None se kagezemo gute kandi? Nyine ubu kagezemo gute, ko aricyo kibazo nanjye ubwo mise nibaza? Ni none se nakande? Nyine urabona cyagiye unuma Nyabugogo. Uru rugo. Nari mfite 5000 pe, kandi sinari Uru rugo Urabona abazunguzayi ba Nyabugogo kuno aba ari ibirara, urumva? Nyine nabatse boxer ari nijoro nka saa 3, sinzi ukuntu narangaye, barayimereza, mpita nshyira mu gakapu kanjye. Ni ukuri nanjye narebye ndumirwa, nasanze ari ako kantu bamaye. Ntabwo nzi ukuntu kangezeho, sinzi rwose, sinzi rwose. Chéri, mbabarira, mbabarira, chéri. Gendeka, genda. Mbabarira, ni ukuri, mbabarira chéri, ni ukuri pe. Uzi ukuntu amarira yanyishe? Umva amarira. Ariko Uzi ko wanciye inyuma? Kuki utajya wizera umugabo wawe? Oya, Biti. ni ukuri ndakwizera, mugabo mwiza, ni ukuri mbabarira, ngusabye imbabazi chéri, ni ukuri. Hari ikintu kiba kinkomerekeje mu mutima wanjye, nkumva kiragiye kirase kigasya. Mbabarira, ndakwinginze, sinzongera kugukekera ubusa. Mbabarira, n'Imana nyisabye imbabazi, mbabarira. Ntabwo byagakwiye rwose. Ndakwinginze, mbabarira, ni ukuri ndakwinginze, ni ukuri nyumva, nari ngize ikibazo. Nta kundi. Ko ntabyo nzi. Ewe, ntabwo wahakanaga, urahakana. Kofi. Ese wajya bigenze ute? Bigenze gute se kandi? Ese bigenze bite? Kirabivumbuye. Mabuja, ibyo bintu wabiretse koko, kari ibikuru intonganya? Mabuja, wabiretse koko ibyo bintu, kari byazana ikibazo aha ngaha? Mabuja, mbabarira, ubyihorere rwose, ibi bintu wabiretse. Mabuja, ibyo bintu wabiretse koko, mabuja, mabuja. Nyatakira urugo rwanjye. Wowe wasigaje isutiye mu buriri bwa bwose utacu. Byose ni wowe, ntabwo nabyemera, ntabwo byemera. None se. Oya. Ntabwo byashoboka. Iyo munda ubundi kofi ndekura gato nkwereke. Ari he? Ari he? Ntabwo byashoboka. Ayiwe. Uri wawe buri gihe n'izi. Buri gihe, buri gihe, buri gihe si cya gikoze se?